Noneho mugataha, akajya kubona akabona murimo murinjira ahantu mu bugo byone. Buno busore bw'ubukene cyangwa se ubusore bw'ubudirede, n'ubusore bundi buba bubyina, ubusore buba bukubwira ngo ngewe ngo nkora kuri YouTube channel, ngo n'ibiki byose. Ubwinshi urabona iyo ugeze ku muhanda wenda wo muri karitsiye, ntabwo buba butuye aho ngaho ku muhanda wo muri karitsiye, ahubwo biba bisaba neza ko hari ibipangu biba biba ku muhanda wo muri karitsiye. None ukazenguruka nk'icyo gipangu, wamara kukizenguruka ukagira wenda ngo ni inzu ya kabiri uvuye ku muhanda, oya, ukinjira aho ngaho, ukahazenguruka, ukongera ukinjira, ukongera ukinjira, ukazenguruka amazu nk'umunani, ugenda n'amazu ugenda ukubaho gutya. Bene aha ngaha intugu ukazitsita ku bipangu by'abakire, maze noneho ukajya kubona ukabona aba hantu mu kazu kari inyuma nanone y'inzu, kari inyuma y'inzu ya nyir'inzu. Niyo mpamvu uzajya kumva wumve wenda nk'agahungu karimo karavuga ahangaha kuri za live ngo nyir'ibyondo se shaho. Umuntu wese ubana na nyir'ibyondo mu gipangu, uwo nguwo ni umukene. Tujye tuvugisha ukuri, nta muntu wifashishije umeze neza ujya uvuga ngo nyir'ibyondo, ngo n'ibiki, kuko nta hantu baba bahurira. Uba ugenda ukajya kwishyura nyine kuri, uragenda ukajya, icyo ukora ni ukumwohereza ifoto ya bordereau, nta bindi. Ntimunahura, amafaranga uyagenda ukajya kuyadepoza kuri konti. Umuntu uzakubwira ngo nyir'ibyondo, ngo gutya na gutya, sha, uwo muhungu ntabwo aba yifashije. Noneho ukagenda ukajya kuzana akana k'agakobwa, ukakajyana aho ngaho muri iyo nzu, ukagacumita hafi kukirobora. Barahari benshi cyane. Ngo ugakomeza winjira n'inugu zitsirita ku bipangu. Hari ukuntu winjira ahantu, urumva, hari ukuntu winjira ahantu gutya muri gobyori, muri za gobyori, noneho ugenda utsirita n'intugu ku bipangu by'ababosi. Noneho hari ababosi baba baranabyishe, barashyizeho karabasasu, ugasanga nkanjye wenda munini gutya, hari ukuntu twiga abantu banini gukata bijya binambamo akantu k'akabazo mu kuntu, bikaba ngombwa nyine gutsiritaho gutya aka kaboro. Ngo kabyara ibi bintu. Hari umujama wanjye wambwiye ngo ningende ngo njye kumureba ngo ahantu ari. Ndagenda njya kumureba ahantu ari. Noneho njyewe urumva nari nzi ngo ni ku muhanda. Ndagenda njya kumureba, ndavuga nti nageze ku muhanda, ni hehe nyine ngo mpite ninjizamo imodoka? Ati noneho numara kugera ngo ku muhanda, we parika imodoka umanuke, ni nk'iminota nka 15 urahita uhagera nyine, ni nk'iminota nka 15. Ndagenda, ndamanuka, ndakata, ndakeka. Noneho ibaze uragenda uzamuka, umanukamo, nanone ukongera ukamera nk'uzamuka, imodoka wayisize ku muhanda. Noneho kubera ko ugenda ukuntu mba ngana gutya, hari ukuntu iyo umuntu amaze kungana gutya bisaba ko nyine ugenda nk'imbata, ukagenda nyine marche canard, gake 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 gake, ko twebwe abantu banini iyo wihuse hari igihe n'ubundi za poumons zidakora neza, ugasanga utangiye guhumeka nyine mu buryo budashimishije.